Areyo iri barimo barakora imyitozo kabiri ku munsi. Abare mu gitondo. Ngwabareyo muri hehe, ngwabanana muri hehe se mwamfura mwe, iyo mbibutse ndabakumbura, bamenye ko naneye. Uyo yituba nk'umukumbura sada mahoro. Pam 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 pam. Ibintu nk'ibyo. Wabaga umbyimbo z'abafana. Sada mahoro. Regional ntabwo. Rayon Sports ya itera hano apere kikiriza kurya mu 10. Stade yabaga imeze gutya. Furu mukoko none stade zirambara ubusa birakomeye birakomeye abarera muri hehe kuri murera irakora imyitozo kabiri ku munsi ejo kuri cyano Eric Ngendahimana Gasongo baterekeho ashobora kuzahabwa ambandi ya Rayon Sports ku bwange mwenye yatangira imyitozo n'umuntu witwa Samuel reba iyo barimo gukora none kazo wabonye imyitozo bari gukora wayibonye noneho iyi ni imyitozo ejo reba iyo imyitozo bari gukora kazo Kazungu ramenya icyo gitambaro buretse gifite ninde uzahaba gitambaro cyabyo kuri cyano cyacyo hari umuntu wagisinyiye byihorere reka nauze nibaza ni ngenda imana buriya tisa mgongoni mwenyata kujya oya sibye mwenyata kujya itabiye yahaza kumusayirwa ikaba yakimuhaye burasari sa umukinyi umaze giye mu ikipe cyangwa sukuze nk'ibyo gitimana yaravuze hari uharise ari wakarusho hakaba umwene igihugu nanone mwene igihugu niyo mpamvu ngenda imana ari wugikwiye Nyenda bandi kaso. N'igihugu n'umudefenseur buriya bakubwira ko umudefenseur akenshi buriya abo muri deri mwizi. Abo muri deri mwizi yari kapiteni. Ababwira bakumva. Biro bya kari do kuri bari. Uzareba amaki na munyamahanga buryo ufa kwaguye. Wabonye Messi ye byatwaye kugira ngo yamare Barcelona ya Barcelona. Kandi yarayikuriyemo. So kuri Rayon Sports rero barimo barakora mu gitondo bateresa amafoto y'ejo barimo gukora na video ndabona video nziza cyane kuri YouTube cyane abantu bayirebe. Barimo gukora imyitozo mu gitondo nari mugoroba. Rayon Sports irateganya match amical zitandukanye bazagenda bakina kuwa gatanu nta gihe ngo bashaka gutera match amical. Ngo uwo mutoza bita Nduwimana Pablo yambaye neza cyane. Reba uburyo arimo na gutwo tubarukaza uwo mwenye. Preparateur physique mwenyewe. Ngo si mwenda no wire. No wire yo ni jezi zari bafite ubwoko nk'ijana. Butandukanye. Nibyo nangi jezi ko mbona ari ubwa mbere nyibonye. Ni ya Murera. Fite ubwoko bwinshi cyane butandukanye. Wowe ntubona ko ari uburu n'umwe ruse? Iyi niyo abatoza bambara babazamu ndetse n'abazamu. So ejo rero Rayon Sports ngo ubonye ko nari twiza. Ubonye ko nari keza cyane. Bigane. Ejo muri Rayon hakoze abakinnyi 20 barimo abakinnyi 17 ndetse n'abanyezamu 3. Hakizimana Bonner. Hakizimana Dorfe. Amani we yari hanze ngo yarabyibushye barimo baramukamuramo ivuta. Uyu bavanye muri Bugesera ubwo abakinnyi bashya nyine biyongereye. Rutaye rwiza ariko rufite rutaye rwiza. Abakinnyi biyongereye mu ndize samwe ndetse na Gasongo Ngendahimana Eric. Abasore giye bazanye Vladimir niyo nkuru ntaraza. Igiye bazanye yagira ikibuga. Vladimir niyo nkuru ari muri kipe y'igihugu azaza ku itariki ya mbere bazakina match ku itariki ya 29. Abareye bari kujya mu nzove nti bamubona umutoza w'abanyegori. Nuko ari muri equipe nationale. Vladimir niyo nkuru. Vladimir kindi kintu bakosoye ngira ngo urabibona. Nakibwe umwe mu bayobozi bariyo ubu none basigiye bazana icyo bita water dispenser bayitereka hariya ya majerekani barajugunye amagurudu ubu ni water dispenser kazu amazi ashyushye nakonje kubishaka udukombe twiza cyane twayizaje nike twa score umufatanya bikorwa buri wese abafite ake gashyashya buri munsi ndabona Rafael Osaruwe Olise buri wese abafite ake ngo aracyayi bugesera ntago arabona inzi Kigali akora imyitozo agataye Bugesera. Urumva? Inyamata ntarabona inzu cyangwa arahakunze cyane. Ngo arimo arashaka inzu Kigali. Arayishaka nta huti. Ubwo abakomisiyoneri niba imushakiye cyane. Yaratuye Inyamata. Urumva niba akora kabiri ku munsi akora mu gitondo akaruhuka wenda mu nzove. Ko abantu baryama. Agakomeza akaza gutanga nimugoroba. Hanyuma abandi basore bari bataragerana ishimwe Blaise yahamaga umutoza musaba imbabazi amubwira ko atabonetse kubera utubazo yari arimo gukemura muri famiye ariko Blaise yatangiye imyitozo Hirwa Jean d'Odier ari mu kizame cya leta arimo arakora n'umunyeshuri burya mu wa gatandatu ntabwo arangiza uwa gatandatu aribo twari twaho yarambwiye ati Hirwa ko atarimo atubwo ntiba baramuhaye igice kandi Hirwa ari gukorekeza ariko nta kuntu abantu atagira impungenge kuba batabona Hirwa bajya bumva radio disi nyine tubaho makuru kazungu y'impamo Hirwa ari mu kizame Arimo arakora ibizamini. Abanyeshuri bari mu bizamini bya leta. Bari mu bizamini bya leta Ruhirwa Jean d'Odier ne hari Kazungu Kibambasi. Mwenye wanakuja. Hanyuma arose muhire Kevin ahaguma. Burasani ntazayiguma nase. Iryo zina nyamara uvugane na Prosper ari uri sinyishe. Nti baryitayeho. Iryo zina atazikanga nawe rero ari mu gihirahiro. Iryo zina
numukinyi mwiza niba guma muri Rayo niba atagumamo numukinyi mwiza unanakenewe muri Rayo ariko we nazikanga atagikenewe hawe ni imana Daniel urumva ati kapiteni wa Rayon Sports zitaha yitwa Emmanuel Okwi atayo makuru ndayafite aya bareyo nibwo nayo ngo namwe harije mugeraho ubu nugira ubu nushaka guteza ibazo kwese mukansetsa we baravuga ngo cabarara hagurutse ku meza kubera telefone uzuko nayo nteye ubwo aho siwe mukini uzerekana ku munsi wa nyuma uziko antavuze ngo umuharambi ati ndafite uziko nyiza ubwoba ngo hari umukini uzerekanwa nyuma kuri Rayon de inkubi zakubita atakoze imyitozo none mukanya antaravuze ngo iyo Brassard hari wayisinyiye Okwi yabadashidikanwa kuri Brassard nubwo ari mushya nubwo ari umunyamahanga ku bushobozi bwe mu kibuga biganiro ko mono ruci ukarumira nta makuru ufite ngo utuvungure byose mbizi kandi uvugira abareyo muri hehe aya kwa ari makuru agi ntayo wabukandaje umujyuza hagarara abaskara bango mugi utasimama ariko ibazereyo ifite ngo bo muri taripoka mugi utasimama uwitwa Lompara turi bugaruka mukanye bye ku ruhande rumwe kwa matekiniki Emmanuel Arnold urundi ruhande Arnold niyemera 9 urundi ruhande 9 buri akina nabi ntago akina neza akina neza ku ruhande kuramuza irongo kina impande zombi karindwi na 11 kuramuza irongo kumenyana karindwi yo ku 11 namba 9 akaba harundi kazunga ariko onana wabonye muri Kiyovu ko ari ingingo yabanje kumushyira ku 9 bikanga kazu ntuzi ko muri Kiyovu ari ingingo onana uzajurire oya ona amakuru hari onana ejo yihamagariye ubuyobozi bwa Rayon Sports aravuga ngo mumbabarire nagize utubaza ariko ku wa gatatu nzaba ndi Kigali ona naraje rwose yari ihamagarika zo arimo aratakamba wamubabariye akajurira yaramubarizo ngo umwanya namubabariye akajurira kazu rekajurire nta mwata ko murundi watubwiye cyangwa nashoboye ari nimero 9 mwenyewe yiko ona nso umwanya ra kure ruhande rumwe oko 11 uwundi kwese ari bidasubiza yakoze urabyizeye kazu ngo naje wa murundi ntiyaze no kuba ngo nazo wa murundi wako ntabaza siku ya wana inchi Rayon Day kuna surprise iko hari no muntu watubaje ngo Rayon izakina ni heke kuna iyo surprise aho gukipe wa mugani goba kubifite imbaraga nigeze kumva ko ari Vipers ngo izingizi ngo za message ngo za Egre Noire oya bigane ahubwo majabu ya wese mutari munsi mwamenye ko umutoza wa Sport ngo atazagaruka yasinye muri police yo muri Tanzania already byarangiye oya kandi yaragasinye ubu se yasinye muri police breaking news idasubirwaho yahamagaye nde yahamagaye ubuyobozi bwa Rayon ku munsi wejo arabatakambira arababwira ngo muramba barira ko natinze gato ariko kuwa gatatu nzaba ndi mu myitozo uwo bita Musa Essenu uyu munsi arasesekara mu Rwanda Musa Essenu turi kwa kabiri kazunga avuga ko ari umusimbura arasesekara mu musimbura ngo rwose wiye muri rwo barize Essenu Essenu nabona n'abasimbura uwo ni umusimbura n'umunyobi akazo burabona nari naje kuganira n'abantu bo muri Essenu nabonana ni bakora imyitozo yo gusimbura barwanira umwanya niba nomero 9 arangaye Essenu yafata umwanya ukina 11 arangaye ariko se ubwo kwiyarangara gute kazungu okwi onana vayu simbure okwi no mutwara umwanya uzawutware akazo buri onana abareyo benshi bamwishyizamo ariko nabajije abantu kandi bamuzi neza azumupira onana harabakinyi batagira amahirwe onana burango aravuna nyine ni igikenyeri umubiri we ngururushye cyane none se washaka igikombe cya champion aravuna murika cyane ubwo se wowe ufite igisubizo oya urumve ikibazo abareyo bamwishyizemo mu buryo buri negative mu bare munini bavuga yuko biri yari ibintu ashobora kuba yarigiraga oya cyangwa se yarahamagarwaga byaba byo bitabaje nawe igisubizo gifite uvuna gurika se wamushakaga igikombe ariko igihagurika arasimbura igihe hari muzima se ntakira neza karasimbura ikipe y'Iburayi wari wabona ngo arahari ntahari ni Robertson ukina gatatu icyo nababwira cyo muri uvuna gurika nyine uje ku ruhande muri Rayon nta muntu ufite umwanya uhoraho ndabibabwiye mbaye mbibatangarije muri Rayon nta muntu wizeye umwanya Ekatuza tubereke uwo bita lo ariko chipa ichip la ari ku kibuga cy'indege ubutare ku kibuga cy'indege ntitubabwira isaha n'umunota hari campaign zari ngo AS Kigali papure na za Kiyovu bapande bashuke bakubari basikubari abo bantu atasayini mukataba mu timu ya Rayon abantu atazugura kugura bakini siku ya wanaichi ubu bicaye turimo kwibaza ngo kuna surprise kubwa turimo kwibaza ngo mata kwa Kiyovu zabarinde ariko ni umva Rayon ngo yazanye umwata ngo Kiyovu nayiramushaka none si nta gahundu ugira
umuntu ntimwavuganye ntamukurikiranye wewe nawe washukuri rero byahise kigali ikonkobokanye wa pande washukuri wa munyakamero ndari kubabwira amasaha ari ngwi mu papiere yo bivuze ngo iyo rahitamuzana se byari kugenda bite wewe watekerezaga iki iyo rahitamuzana ntamwe atakawundi washakaga morera uyu munsi tuzabikomeye niyo ufite cyane itimana n'ubwo ari gahoro niyo ufite gahunda cyane uvugana n'umukinyi kago turamutegereje twabwanye n'umukinyi ubukiyo firicaye irifumba sirye mugume kuri tuchano tugiye kwamamaza tubereke Lompala bomba Lompala die merci mboka nimbezua nandi mazina yose turi bumwite Trezor Mputuma B ugamazina ye ejo nibagiye turaje tumubereke ku kibuga cy'indege ejo arumuzahirwa nibagiye wamazina ari ku kibuga cy'indege wamazina patuka bangu murota uramwibuka wari umwataka wa tipi mazembe tupwisa mazembe mu bitego bibiri yatera atsinzwe Kinshasa bajya kuyikuramo atsinzwe kimwe cya ngabo kazo patuka bangu reka twamamaze mu Rwanda Leandre Willy Esomba Onana naze yiteguye benshi inde Eseno ni bench kabisa. Naona na yose ntinya kukubwira. Azajya twaza azajya twarashoze. Niba vunika kenshi. Umukino uvunika kenshi ni gute yaba mu mipango hari ingingo ntibishoboka. Hari ingingo kinisezo yose abeda atavunika. Picha tavunika. Uko kiretse kuba ngo afite turatinya yuko ni match imwe ya CB ya Bugesera. Turatinya ko yabona umuhondo wa gatatu. Ariko umukino ukomeye agomba kuba kina match zose. Cyangwa bino nashoboka, n'asubira wa Etoile de l'Est. Ntibatubwiye ati ni umuhanga ariko arwaye imitsi. Uriya Peter twibaje uburyo akina muri Etoile de l'Est. Nao nana ibasha kuba impamvu iza gukina mu Rwanda kubera ku kuvunagurika. None urashaka igikomere kinisha umukino uvunagurika se? Ugira abakinnyi bakina match hafi zose. Liverpool igira 11 turabazi, Man City igira 11 turabazi. Niyo mpamvu niyo yabavunika koko iyo yaba impamvu ituma uko onana tabanzamo. Nese umukino uvunika kenshi ugeza akomeye ugeze kuri derby ntazaboneka. Umwegereye na manager wamubwire ngo umwanya ubanzamo muri rero uraharanirwa ntabwo uzazugura. Ikindi nta mukinyi uzongera gupfa mu gukina muri rero. Muri rero bakwibajijeho bavuga ngo harimo akantu kameze gutya. Ubwo nyine umenye ko utazongera gusubiramo. Rayo irashaka abantu bari kumwe. Bari bagendana bari. Ariko ngo ngurabona ngo narwaye. Ejo ngo sinzi ngo yumutwe. Ngo rafite ibitekerezo byo kujya muri APR cyangwa mu yindi kipe ku ruhande. Niyo mpamvu hanta baguze ba mediateri benshi b'abahanga barusha ba Breze. Iyo ushaka igikombe. Breze kura cyane kugira ngo ubone yuko atari wowe kama. Kwanira umwanya. Iyi sezo uyimaze. Kuri mbirizi uri hariya. Uri hariya na usaruwe. Rafa uricaza nde muri abo. Kuri bandekwa bo ngabo bakinnye cyambere kuko mbere yawe uzimikwajyo ndekwe imikwajyo ni mibi cyane irindwa mubi cyane harya mu ndekwa wasohotse kabiri uvuye mu kipe yasohotse ishuri byira hari yakinnye ikicuro cyambere mbere ya Blazera Blaze muri marine hakinnye kingana iki se nibo kuko iyi ni sezo ya kabiri ya Simon ni gen bo bajya kuko nawe yakinnye muri marine ndekwe Mongo kipe Lompala Bopamba ari ku kibuga cy'indege iki tereka amafoto ye Rubumbashi muraje mu kirebe kibuga cy'indege ariho Kinshasa yaherekejwe n'itsinzi ry'abantu kwasanga barende abantu bamuherekeje sa majeste sanga barende n'abakinnyi bagenzi baba bastari Beritra terekaho abantu barebe amafoto y'uwo muntu mwene wabo na tup amakuru na mputu ahari yizewe muri amasaha 28 twabwiye abariyo araza kurangira 48 na araza kurangira saa sita z'ijoro wayibonye wamonye tima dore nguyu Lompala wa kabiri tutse umoso ne buryo asezewe wamubonye sezewe n'abakinnyi bagenzi be b'abastari yaje afite ivarisi y'ubururu wayibonye kazo yasezewe n'abakinnyi bagenzi be b'abastari katirebe reba kuri YouTube channel urayibona ntumbaze ngo ni hehe ndabibona ku kibuga cy'indege sinya kuba ngo ari Addis hano indege yarutura abase baba bahuriye he ahubwo bamusezeraga ahubwo ngo ashobora kuba simbabwira hariho anyura Addis kenshi bava Kinshasa banyura Addis Ababa simbabwira hariho ariko yiza kuba Rwanda ye kijyayo byari kuba byoroshye Lompala baramubona Lompala byari kuba byoroshye amaze nengo ninde munyamabanga w'ikiramwe umunyamabanga w'ikipe bita AS Kigali je hamagawe n'umuntu aramubwira ati mwa papu uwo mukinyi Rayon Sports ra kuwo mukinyi akomeye bahamagara uwo bita Lompala ubwo baratwibwira ati ubutumwa abayohereza Lompala Mongo kipe Lompala arahamagara avuga ngo ariko se aba bantu bamamagara murabazi
na nimero wabwa wari fujiti ya mwereje yaramenyekanye nibitaramenyekana bizamenyekana nabo umukino ukomeye wa mudetourner Lyon Sport yatakwa mu nguni nyinshi abantu benshi bakifuza muri champion nibibazo kugira ngo babyungukiremo umbere yuko aze ariko navuze ko umuntu witwa ko ari ishyamba rya Leyo ni ishyamba ry'igiti kimwe kandi ishyamba ry'igiti kimwe ntacyo ryatwara umuntu kuri tema biroroshye rwo kuri tema biroroshye ni ishyamba ry'igiti kimwe urumva itema Lyon Parejo bantu wo muri Kigali barahamagaye umwe mu bantu baba legende ba Kiyovu jo rahamagaye nawe akiwa na yahamagara Lyon Para telefone afata screenshot arayohereza nayiboneye Lyon Para simba bwirisa hagerera ariko Lyon Para birajya kugera saa 6 z'ijoro Lyon Para aryamye mubi mu gatuza k'abantu bamurera weri barije ibariza tre yabaje ikipe bimeze bitse yabaje umuntu bita nzinga ruvumba aramubwira ngo ikipe na kibazo irakunze usurumba wewe wabwira Kigali atazi wamubwira Kiyovu atazi biragoye niyo bambwira ni izi kipe zo mu Rwanda zitirambagiriza abakinnyi zigategereza ngundu zazana umukinnyi ngo bampapure eritsiye nzinga abo ni babandi bavuga muri za Kabasha na Virunga wayabonye amafoto yiwe nono bazanyira dakinira mu itima bazanye na Okapi wo hagati 13 ukumva ngo kipe ngo yamupapuye ariko umukino bigize umwuga uruba yakwemerera eh ari murangora hano yari murangora reba stade bakiniramo kazu wayibonye buraya umugane nuvuga ngo buraya uyu ni Gerson Fraga Vieira uyu pfukamye nibyo Gerson Fraga Vieira kutoka Simba mu ya Brazil wayibonye tima bare yo muri cyari mugure jezi ni numero 13 winga machachari arimo kuwucuma ni moso Uyu no mukinyi byo kuba ngo gapapa nibishoboka. Icyo nakunze no kuvuza ati numu winga ukina impande zose. Imyenda yambare ni ya Primeiro de Agosto. Primeiro de Agosto. Zose kazo. Uyu muntu yarwaje imitima abantu, imitwe y'abantu yarwaye. Barimo kwiruka, barimo guhamagara bashashanye. Baragira gute baringiranga ngo mufate uwo mukinyi umufate mu kipe ngo mufate ngo nta mafaranga ifite ngo nini na nini umva ko bavumbura ni bavumbura nambari 9 mwenye utangizwa na O sha ako murera nzongera kumva niyo uvuga okwi ni numero 11 navuze okwi anta nzongera kumva murera ivuga ngo ngo yes Kigali namba 9 no murundi namba 9 navuze ko ari murundi anta namba 9 ntabwo Umuvuze igihugu bahita bamumenya kazo. Umuntu yavuze ngo ni ikipe nasiyo. Umuvuze igihugu. Ntabwo bamuvuze. Harundi utegerejwe. Haje umwe, hasigaye babiri. Haje umwe uyu, hasigaye babiri. Hasigaye abataka babiri. Umwe ni umuhinga. Umwe ni umuhinga undi ni umwataka. Zongera kumva abantu bareye muvuga ngo aye Kigali ngo yatwitambitse ngo dufite ubwoba ngo iradutwara umukino. Lyon Sport. Aye Kigali abantu batandatu. Cyokora ubusa mungana ikintu mvuze ahantu hose murahari niyo yacha DC umuntu witambika ikanombe abareyo ntabwo umuntu wibeshya akajya ikanombe kwitambika ashobora kuhura n'ibibazo bikomeye aho harabera ku inkundo rikomeye mu kibuga cy'indege ubusa Simba kwitambika aziziki aziziki niyo kwitambika kinafasa akajya ahago ibyo bintu nge mashaka kubyumva kugira ngo babyumve cyane abareyo bashiri mu hitima babwira amazina kuri YouTube channel bajyeho barebe umukinyi wahereje itwane cy'indege kuri YouTube channel bandike ngo nde yitwa Mongo andika kuri YouTube channel Mongo ukubyumva Mongo Mongo gutyo kipe ukubyumva kana inapana Lyon Para urahita ubona highlight zonyine ziragusubiza ntibisaba ko wari kubwira kazo amazina ni urumva Mongo amake baratatu uwitambika ku kibuga cy'indege ashobora kuba kubitirwa ibintu bikomeye cyane ashobora kuba urani ibazo bikomeye cyane baba abantu bitambika ngo ni gapapu ngo baramwinjiza mu modoka team manager bayingana shakira handi abakinnyi Ale Karituka Dioko yewe bagomba kugira amazina atatu kazungu reka mbisubiremo bwa nyuma ninongera kuma umuntu umure yavuga ngo aye Kigali ngo yatwitambitse ngo ya ntabwo ngo nito twamushakaga ibintu by'ubujanja ntabwo kwiye kubuhangana na Kigali aye Kigali yako ngo bakanye yo tuyizi ijya muri duel na APR muri aba batatu n'uyu nguyu uri hagati mu mitsi y'ibikombe mu mitsi y'ubujanja mu mitsi Kigali bamutambitse umwataka ngo batanzereyo kandi rayikubwira iti uwo twamutumye ibindi barabibura turamureka ariko Francis bati gira vuba Mongo kipe hanyuma duterekereho undi mukinyi bita Felicien
Tereka kuri YouTube cyano babona umukinyi bita Felicien Dora tuvuga ni muntu ki? Cannavaro. Ejo azaba ari umukinyi wa Rayon Sport bidasubirwaho. Amafaranga uyu munsi nibwo ari buterekwe kuri konte. Ukina kuri kabiri. Kina kuri kabiri. Tereka kuri YouTube cyano, tereka kuri YouTube cyano rwose. Amafoto ye dushimire cyane Bertrand rwose kuri YouTube cyano dufasha. Arimo kudondosha? Arihuta cyane. Arihuta cyane. Ni express wa mugane. Ntabwo wari hias. Ni express. Ni six trend. Tubabwira amasaha ari bogerere ku kibuga cy'indegera. Oya. Yehora. Yareke. Hias zari bagiranye. Bateze ibibazo wa mugane wa witima. Ko nabonye bene ngango ari benshi. Urumfano wa Kiyovu nibagiwe. Ubu ababaza ati bimeze bite? Wa Kiyovu? Ukora muri gare ya Giporoso. Kiyovu birakomeye. Wowe ntumvise ko arimo kwegura no kwegu? Ntumvise ko arimo kwegura? Ariko perezida w'ikipe arahari? Perezida w'ikipe arahari tayari. Venari turamwemera kabisa. Akorana n'umujyi wa Kigali. Kipe birashoboka cyane kuyobora. Abariyo mujye mu myitozo mu Nzove saa 9. Muraza kuhabona abakinnyi batandukanye Felicien Hakizimana niba umufite wamutereka kugira ngo abantu bamubone amakuru umfitiye facte mfitiye kimenyetso gihamye 100% nuko reka nsome ubutumwa reka ndebe message nyazo z'ukuri ubu habari za transfer tugomba kuzibaho umunsi kuwundi umunsi kuwundi turi nazo cyokora uyu mugabo mw'abantu harabera inkundura ahantu hamwe navuze kazu nabonye abantu batangiye kwitambika bagira gute kuri uyu mukinyi ariko birarangira umukinyi abaye uwa Murera ku munsi wejo nibwo Espoir izajya kuri banke kureba kubera ko sheke yasinywe na Rayon Sport yanditseho tariki 20 yanditseho tariki 27 z'ukwezi kwa 7 hanyuma ku munsi wejo nibwo Felicien azagaragara mu myitozo ya ekipe ya Rayon Sport ari Kigali kuva kuwa 4 arimo aragaburirwa na Rayon Sport icyasigaje Rayon Sport nimo buri kimwe cyose icyasigaje no Espoir kubata amafaranga na yabonye amafaranga ageze kuri konte agatangira imyitozo genda uje mu myitozo aye kugitike ndizera ko yahawe bivuze ngo Rayon Sport rero hitimana kuri yo mpamvu dufite amatsiko ya championnat itakuwa bala itakuwa ni moto Rayoni polisi. Rayoni ariko se ubutubuze rushanwa rihuza amakipe ne. Ko amugana itima tubuzaga precision ne gato itima. Amakipe basi n'abakini imikino y'ishuti nakundi. Imikino y'ishuti ifatika. Ubugayo guhura. Kino umukino y'ishuti na amakipe nibwo gitangira. Makipe nibwo gitangira. Bino ntago birafatira. Nyuma y'ikiza gutegura. Nibyo nari nakubwiraga kuko ntabwo umukinyi wabigize umwuga. Uvuga ngo ngwaraza bucece. Aho zaca barara ko yagurutse mu biro kazu. Oya fa kuri ibyo. Nuko rero nta mafaranga rifite. Kandi bari bayafite. Oya ntayo. Kandi bari bayafite kazu. Oya. Bari bafite milioni 18. Ntabwo waba ufite amafaranga yose. Kandi bari bafite 18 ku meza kazu. 18 kandi bavuganye 20. Yarayanze yerekenye na Imana azahita. Aburaga ebyiri. Yarayanze buke yerekenye na Imana azahita afata 14 ziwe. Cash. Birumvikana nge na Imana ntabwo. Cash direct ese afata 14 zi. Sangapi? Bwira abantu. Oya. Babwira ariko kazu akuratinya ngo umukinyi ngo bamudeture bande se bamudeture ariko kuba twe twabivuze ararara i Kigali wemenya ngo umukinyi ararara i Kigali ngapi nyine ararara mu gituza cy'Abraham Rayon Sport no reka gye isanyivuge oya wivuge isa gutinya kwivuga witeze ikibazo